Murasezerewe kuri uyu munsi ibitego bitatu ku busa, nyamara mwari mwabonye ibitego bitatu mu mukino ubanza. Kuri uyu munsi habuze iki? Bo, navuga imikino ntabwo isa, kubera ko n'imyiteguro ubona asa nk'aho yari itandukanye na objectifs z'imikino zari zitandukanye, kubera ko hariya twari dufitemo ikindi cyumweru cyo kugira ngo dukine indi match. Hano dusigaranye iminsi itatu, kandi uzi ko muri shampiyona turi ahantu hatari heza, dusabaga ko tubasha kujera match y'uyu munsi, kandi dutekereza na match yo ku cyumweru. Gusa navuga ko na match ukuntu yadutangiriye, twatangiye turusha Kiyovu, turusha ama okazio. Iyo ushije okazio nk'izi ngizi rero, Kiyovu yabonye igitego nka kado, navuga twayihaye. Urabona kugira ngo tubone ko dutsinda Kiyovu ibitego bingahe, bibiri byari bigoye. Twahisemo rero mu gice cya kabiri gukuramo abakinnyi kugira ngo batazananirwa, kandi twitegura match ya Bugesera. Urumva niyo mpamvu rero Kiyovu yahise iprofita nayo kudutsinda ibitego bingana gutyo. Koca, niba nkumva neza, gusezerwa mu gikombe cy'amahoro mwe ntabwo mufata nka isheke? Bo, wenda n'isheke kuko twifuzaga kuba twagera imbere, ariko twari tuzi ikipe tugiye gukina, kandi twari tuzi aho turi muri shampiyona. Byadusabaga rero kugerageza kubarasinga ibyo bintu byose, ariko nanone kuza gukina match nk'iyi ya Kiyovu uvuye i Rwamagana uwo munsi ukaza uri bukine saa sita n'igice, byibuze ari saa cyenda n'igice, birumvikana ushobora kubona umwanya wo kurekipera. Ariko kuva i Rwamagana ukaza gukina i Muhanga saa sita ntabwo ari ikintu cyoroshye. Noneho twagize n'ibibazo, duhura habayemo akisida mu nzira, hazamo traffic ku buryo twatinze cyane, twageze aha ngaha nk'isaa tanu n'ibindi, byari bigoye. Ariko twagerageje gukina mu gice cya mbere turitanga kugira ngo dushakishe amaokaziyo, turayabona. Ariko muri iyi minsi match ya Kiyovu, match ya Rayon, turasa amaokaziyo menshi cyane imbere y'izamu. Nibaza ko nukugerageza gukora imyitozo myinshi imbere y'izamu, kubera ko ibindi byo ndabona birimo biragenda. Ndumva cyo. Ariko coach, muri uyu mwaka ekipe ya Rwamagana Maregre amikoro makeya atarababaniye, ariko ngira ngo mwanagize n'amahirwe mutunga abakinnyi b'abagabo bari biteguye kurwanira ikipe, nacyo gituma wenda musa naho muri kuva muri relegation zone. Nibyo byasabye kwihangana kudasanzwe, kuberyo navuga ko hajemo hari na Nyagasani yadufashije kwihangana, kubera ko byarenze kwihangana k'umuntu, byageze aho Nyagasani aho ariho yadushyiramo imbaraga zo kwihangana. Ariko gake kubera ko nkurikije ukuntu abahungu bitanze, nibaza ko na Nyagasani azakomeza kudufasha ikipe ntimanuka. Dufite match ikomeye ku cyumweru na Bugesera, nituramuka tuyitsinze aho umuntu azaba afite nk'icyizere cya 70-80% cy'uko tutamanuka. Gusa Bugesera ni ikipe ikomeye, nayo twagize ibyago twumvaga yatsinda Gasogi biranga, urumva rero bizaba guhatana, kubera ko nituyitsinda nayo tuzayegera ku manota. Urumva rero ni match izaba ikomeye idukomereye no kuri Bugesera, niyo mpamvu tutabashije no gushyiramo imbaraga nyinshi cyane mu gice cya kabiri hano. Naho ubundi abahungu nabo gushimirwa ntako batagize. Ibibazo byarakemutse, ubuyobozi muri kumwe ku buryo nta mpungenge zo gutegura Bugesera? Oya, ubu ngubu ibibazo ntabwo byarangiye, biracyari byinshi. Ariko ugereranyije uko byari bimeze mbere n'ubu ngubu, ni ibintu bibiri bitandukanye. Urabona ko batwegereye, barimo kugerageza gukemura ibibazo bike bike. Nibaza ko rero bazatujya inyuma, barabizi ko iriya match natwe dufitiye akamaro, kandi nabo bazi ko niturangara dushobora kongera kumanuka. Kandi nkurikije ibyo batubwira, koko nimba ari byo umwaka utaha Rwamagana ukuntu izaba imeze iratanga icyizere, nkurikije proje batweretse ukuntu bizaba bimeze, ni byiza cyane. Rero batabashije kuza ngo batwegere tubashe kuva muri iriya zone mbi, urumva ko nta kintu twazaba dukorera mu mwaka utaha. Murakoze.